Ijambo ry'umunsi ishingiro ry'amahoro. Soma Isaya igice cya 9 umurongo wa 6 kugira ngo ubashe neza gusobanukirwa ibi. Imyiteguro ya Noheli iregereje kandi irihuta cyane. Hariho gahunda nyinshi zo gukora, impano zo kugura n'ibirori byo kwitabira. Rimwe na rimwe ibyo bikorwa bidusiga tunaniwe kandi tukumiwe. Aho kugira amahoro n'ibyishimo, dushobora kumva tunayindagurika cyane imbere kandi tukuma duhangayitse. Iki gihe cy'umwaka gishobora kuzana ubwigunge ndetse kandi kigasiga kitubabaje. Iyo ibiteganyijwe bidakunze neza, iyo ibiteganyijwe bitagenze neza nkuko twabipanze, kenshi dusigara twihebye kandi twacitse intege. Ariko se ni gute ibi bishobora kubaho? Ni gute Yesu ashobora kuba igikomangoma cy'amahoro mu gihe ibyo dutegereje ndetse n'imigenzo yose atari gutya bigenze nkuko twabyifuzaga? Kugira ngo twumve neza impamvu Yesu yahawe iri zina, tugomba kubanza kumva icyo risobanura. Mbere ya byose, umwana w'Imana ntabwo yaje gukura amakimbirane yose. Umunsi umwe azagaruka ku isi maze ategeke nk'umwami mu bwumvikane bwo hanze, ariko ntabwo byari intego yacu kuza kwe kwa mbere. Soma Yohana igice cya 16 umurongo wa 33. Igihe Kristo yavaga mu ijuru kugira ngo ahinduke umwana w'umuntu, intego ye yari iyo kutuzanira amahoro n'Imana mu kuduhuza na Data. Urupfu rwe ku musaraba rwishyuye umwenda w'ibyaha byuzuye, kandi umubano dufitanye n'Imana uragaruka. Noneho rero yaduhaye amahoro y'Imana, aduha umutuzo w'imbere wuzuye ndetse imitima yacu n'ibitekerezo byacu uko byagenda kose byaratuje. Ese ubuzima bwawe burangwa n'icyizere ndetse n'ubwenge burinda umutima wawe umunsi wose? Soma Filipi igice cya 4 umurongo wa 6 kugeza kwa 7. Cyangwa ahubwo ufite ibihe bitesha umutwe bigutera kumva wihebye ndetse uhagaritse umutima? Gerageza ushyireho umwanya buri munsi kugira ngo uhange amaso Yesu, none nurangiza ureke akize umutima wawe kandi aturishe umwuka we mu buzima bwawe. Ubutumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko uhamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi kandi zagufasha mu buzima bwawe zikagukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga teolojia ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye, izirimo nka pastoral studies, uburyo wakwiga kumuvuga butumwa mwiza cyane. Tugira kandi biblical studies igwa amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Dufite kandi Christian counseling, inama za gikristu zigufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza umutima. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu arirwo www.bibleinstitute.com cyangwa se ukaba twandikira kuri WhatsApp yacu ari ikimenyetso cyo guteranya 141 632 6534. Twishimiye kuzaganira nayo ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana.